nifuzaga gukina football nakubana narayikundaga nayo cyane ewa nyikunda cyane kabisa bo none mbonye basket urumva basket yaje ku kigo cyacu nange ndiyo nkajya mbona umukino mwiza umukino usa nk'utavunanye umva nari narabimenyanye naho bigeza bikavunana bo nifuzaga gukina football ariko football mbona bisa nk'ibigoranye cyane kusha basket birangira nigiye muri basket ariko ubundi nzozi zanjye ndumva nakina football nkaniga cyane. Ninde mukinyi wakuze wiyespiraho cyangwa nkafataga nka Ronaldo modo muri football mu nzozi zawe wari ufite nk'umuntu ushobora kuzakina? Icyo gihe twumvaga football ntabwo twari kwikinaga kuko twari abana ariko twumvaga ba Jimmy Gatete ba Bogota abantu nkawe ukumva nawe none twasanga bakina ibintu nabyo dukina twari ati nawe nzaba nkawe ariko ubuzima bugenda bukwerekeza nyine bitewe n'ibyo Imana yaragupangiye nisanze muri basket yarangira gutya. Umunsi rero twagarutse mu kazi kacu gasanzwe ama interview mwagiye mudusaba cyane cyane aya sport nkuko twagiye tuzenguruka mu mikino igiye itandukanye twagiye duca muri football za volleyball hose tujyayo anonse agiye atandukanye. Umunsi rero hari hatawe basket mwagiye mudusaba umukinnyi muri kumubona imbere ya kamera ariko araza no kuba bibwira ku mazina ye ya nyayo kuko ndabizi ni umwe mu bakinnyi afite amazina maremare ni umwe mu bakinnyi bafite amazina atajya abasha no kujya kuri tablo ya tuguhaye ikaze. Murakoze amazina yanjye n'icozwa byose n'umukiza Jean Jacques Wilson nkanjye ndi umukinnyi wa basket mu ikipe ya Rega Jean Jacques Wilson oui ushobozwa byose n'umukiza yego. Ako mbere yuko tujya mu bindi ayo mazina wowe ntajya gushimisha nk'iri kuyavuga cyane aranshimisha cyangwa arakurambira? Oya aranshimisha cyane n'izina ryigiye mu mirongo yo muri Bibiliya nanjye biranshimisha kuri wandi yitwa kabisa. Shobozwa byose n'umukiza Jean Jacques Wilson tugusanze hano uri umukinnyi wa ekipe ya Reg uraza kugenda ubitubwira ese mbere yuko tujya mu bindi hano wari waje mu myitozo ya club ko mbona nta bakinnyi benshi mukina na cyangwa ni myitozo ya kugiti cyane? Oya ni myitozo ya individuel twa twaje gukorana n'umutoza wacu n'ubundi usanzwe dutoza muri Reg ni myitozo y'umukinnyi ku giti cye kwa kundi nyine bitategereza ibya ekipe ufite gukoreza ku ruhande kwaza no gukoreza ekipe. Ariko abakinnyi benshi ba basket cyangwa abantu benshi babumva ko kubera ko mukina rimwe mu cyumweru rimwe na rimwe mu gakino nko kuwa gatanu ubundi mukora imyitozo ihoraho ya buri munsi cyangwa mukora imyitozo habura nk'iminsi nk'inga ngo mukine? Kubera tuba turi bukine haciyemo iminsi myinshi ntabwo twategereza kuzakora imyitozo ya buri minsi mike ni ukuvuga ngo duhera ku wa mbere dukora noneho tukazakina ku wa gatanu ariko tumaze iminsi ine dukora imyitozo. Gahunda zawe y'ibyutse ubundi nk'icyumweru cyose dupangire gahunda zawe nk'umukinnyi umaje kwigarura imitima y'abantu benshi? Gahunda zanjye ngiye kubivuga byaba byinshi urumva ngiye mfite ibyanjye nkora kwanza byo kwirukanka ababizi barabizi nyine mfite uwo njya kwirukankira mu gitondo cyane utaranacya wenda kamere nk'umwa saa moya ndaza ngakora imyitozo hano n'umutoza wa national then yarangira ngakora indi myitozo saa yine n'umutoza wacu wa club ariwe Kecho Henry then nkataha nkaruhuka nimugoroba nkaza kujya gym nava gym nkajya gushuta nkajya gukora tize za club noneho nimugoroba saa moya. Ya Jean Jacques Wilson ushobora byose n'umukiza ubu kano kanya ari imbere yacu kano kanya ari imbere yanyu ndagira ngo ibibazo byose mwanonye ndabimubaza byose kandi ndabizi neza ko muri bugende mushira amatsiko. Ya turagira ngo dushushanyirize urugendo rwawe guhera mu buto bwawe kugezana n'ubu ngubu undi muri ekipe ya Reg. Urugendo rwanjye wenda nibanze kuri basket mambere nakinnye basket nyine primaire ndibaza nari na kapiteni nigaga epark Kimihurura nari na kapiteni aho ngaho muri 2012 gutyo 2013 gutyo hanyuma mu kuva aho ngaho rero nibwo nagiye kuri Belge nahuye na Mutokambari yenda dufasha tuzana muri The Hoops kuva muri The Hoops rero 2015 haba under 16 dusanga dufite imyaka 16 ndiba 17 ibyakunda ko tuyikina noneho 2016 niho habaye under 18 rero isanga nkaho dufite imyaka 18 ari nawe nahereye nyina national nyine under 18 mvuye under 18 njya muri basketball club ya Espoir hanyuma mvuye muri Espoir niho nahise njya muri Rege rero aho muri Rege niho nagiyemo 2017 kugeza n'ubu niho mbarizwa. Urugendo rwawe nta rugendo rubura challenge cyangwa ibicantege ariko hari aho wagiye uca bitewe na taye yawe abantu benshi bakubonye bagira ngo nta nubwo ukina basket kubera ko tuba tuzi ko abakinnyi bakina basket ari abakinnyi b'ibigango kandi banini ntabwo byigeze biguhutaza cyangwa ngo bikubangamire?
aho byaramutaje cyane cyane kabisa kumva na mbere nakinaga football nakina basket nari mugufi cyane kurusha ubungo rero n'ugiye umuntu yambonaga nicyo gihe nakinaga premier akambaza ngo nawe nawe ushigezeho bara nkaseka kandi umva nari captain mfite kandi kandusha abantu ariko nyine biragora biragora iyo utari muremure gukina basket bisaba indi myitozo iri hejuru ariko nyine demo nagiye nyikina nagiye ndambuka nge sinakemera nuko nguko nari mugufi cyane kabisa na ari gice cyagufashije kugira ngo utsindurwe rugamba no kugira ngo ugende nyine usekwa cyangwa unengwa bitewe na taya yawe bikaza kurangira utsinzurwe rugamba ikintu cyambye nyine kwa kundi umuntu akunda ibintu utarana ubikunze kwanza bwa mbere cyo kitumye ubikina numva nakunze basket bituma mva muri football mukwikunda rero ukimuntu cyose ambwiye kibi sinyumve kubera ko numvaga nyikunda ngakomeza nyikunda nakora imyitozo wambwira ibicane cyangwa ngabifata nka inspiration bigatuma nkora imyitozo myinshi bigenda bituma nyine ngenda neri imbere ngenda ndambuka mu gace gake gutyo ubundi Wilson yavukiye mu muryango w'abana bangahe no umwana wa kangahe yize amashuri angana iki Wilson twangiye ku muryango w'abana 9 ngiye ucura mu rugo njye mutoya anavukiye muri Gasabo navukiye muri Gasabo mvuga mu muryango w'abana 9 ndumva ari ibyo abakobwa ni bane n'abahungu 5 muri macyuri kavukira andi kavukire kabisa hariya mu Kiyovu biriso wize primaire he secondaire hehe niba na kaminuza warayitangiye buri kwiga nize primaire nyine aho kuri epak yabona kinaga basket hanyuma mvuyeyo njya kuri epa mu mujyi nize yo mwaka umwe hanyuma indi myaka 5 yose nayize muri APR Rugunga basket mbere yuko tuza muri mu club cyangwa mu equipe manini hari ibintu byinshi yaba yarakugejejeho wenda kwishyura ishuri bimeze bite kuko ibigo byinshi bifite tala abenshi bigira ubuntu nawe ibyo bintu byaba byarakubaye yego byambayeho nyine basket ni ya nyine ni zamano zigenda zifasha abantu mu buzima busanzwe nanjye urumva primaire bya bitarakomera secondaire ya mbere itarakomera njya muri APR Rugunga naho bitarakomera mu mwaka wa 4 nyuma handa 18 nibwo byatangiye kungira akamaro ntangira kwigira ubuntu ubu ngubu nyine mfite amashuri yisumbuye gusa secondaire ntabwo ndatangira kaminuza ariko ndateganya kuyitangira nayo mu muryango w'iwanyu hari abandi bantu bakina basket cyangwa indi mikino umuryango wacu nari mfite mukuru wanjye yakinaga football ariko ntabwo yabigize nka professionnel yahise abireka na mukuru wanjye yahise gukina basket nawe muri secondaire kera ndumva araho nanjye ninjye wabikomeje gusa abandi ntabwo biri professionnel nk'uko mbikora ukiri muto wumva gufite izihe mpano kuko hari benshi twabaga dufite impano zo kuba abaganga zo kuba abadokiteri cyangwa abashoferi cyangwa abapilote nawe inzozi zawe zakwerekezaga muri basket cyangwa hari ibindi watekerezaga nk'umwana ukiri muto bitewe n'inzozi tuba dufite mbo inzozi zanjye nifuzaga gukina football nakubana narayikundaga nayo cyane yabanyikunda cyane kabisa mbo noneho mbonye basket urumva basket yaje ku kigo cyacu nanjye ndiyo nkajya mbona n'umukino mwiza umukino usa nk'utavunanye numva nari narabimenyanye naho bigeze bikavunana mbo nifuzaga kuzakina football ariko football mbona bisa nk'ibigoranye cyane kurusha basket birangira nigiye muri basket ariko ubundi inzozi zanjye numva narakina football nkaniga cyane ninde mukinnyi wakuze wiyesipiraho cyangwa nkafataga nka Ronaldo modo muri football mu nzozi zawe wari ufite nk'umuntu ushobora kuzakina icyo gihe twumvaga football ntabwo twari kwikinaga kuko twari abana ariko twumvaga ba Jimmy Gatete ba Bogota abantu nkawe ukumva nawe none nani twasanga bakina ibintu nabyo dukina tuvuga ati nawe nzaba nkawe ariko ubuzima bugenda bukwerekeza nyine bitewe n'ibyo Imana yaragupangiye nisanze muri basket yarangira gutya ikintu cyaba cyarakubayeho muri kariyeri yawe kuva hatangira gukina basket kigeze kuba cyagushina gikumva n'umukino cyangwa nka passion yawe wayihagarika ni giki basket kubabwiza kuri basket imikino yose ibamo ama challenge basket ni under 16 under 18 I mean ya 2016 bo nakinagamo abatoza abanzi ibintu byinshi nyine bo no haje opportunity yo kujya muri America yo kuri yo camp nje sinajyamo urumva umuntu kujya muri America akagusiga bicine intege cyane byanciye intege ndavuga ariko reka kugira ngo byinshi intege ahubwo mbikoreshe nkandi mahirwe njya mu ikipe ya espoir nyine nkoramo imyitozo abandi baza basanga nanjye araho ngeze nubwo bagiye muri Amerika nicyo cyanciye intege urebye muri basket nta kindi
mbere yuko ujya muri equipe ya Rege hari ama equipe yandi nizera ko mwavuganaga nuko cyo wafashe shuwa yo kujya muri equipe ya Rege ukayisimbuza andi ma equipe shuwa na impamvu nafashe iyo equipe ya Rege ni urumva nani mvuye muri espoir espoir mo abana basanga bo benshi tungana abandi batuteho gatoya ikindi equipe nka Rege yarimo abantu bakuru arimo abantu bakuru murabazi ba Kami ba Jobu ba Kaje ba Olivier ba ari ba Benjamin nyine abakinyi benshi bose basa nkaho bari bakuru mu gihugu urumva na indi muto urumva ushaka kwivariwa hari n'ibintu hari n'ibindi bintu umuntu abakeneye birenze bya basket abantu nkaba barakinye ngende ngufata kuri experience yabo wo gukosoye no munsi gukosoye ejo navuze ubwo mvuye mu ikipe y'abantu tungana reka ngerageze y'ikipe y'abantu bakuru cyo niyo nakina mu mwaka umwe cyangwa ibiri hari aho bizangura bitewe na experience bafite nayo nzagira icyo mbakuraho ubundi ku nzozi zawe uba wumva kariyeri yawe ifite iyihe ntego cyangwa izarangiriza mu iyihe kipe kuko n'ubundi navuga ngo ikipe ikomeye hano mu Rwanda ni Rege na Patriot nizo abenshi dukunda kugarukaho kuri wowe se ntiwumva ko byaba byararangiye wageze ku ntego cyangwa hari ubundi buryo ushobora no kuba washakisha ama ekipe agiye atandukanye nagiye kure ubundi mbere nagiraga intego nari mfite intego mvuga ngo nzakina NBA nagiye imyaka 24 ariko nyine ubuzima urakora ibyo Imana iguhaye ukakira ibyo mbo urumva ntabwo ndi mukuru cyane ariko sindi n'umwana urumva kuba ndi mu ikipe byibuze abantu bose babifuza kujyamo mu gihugu nayo n'andi mahirwe nagiriwe n'ubuntu bw'Imana ikintu navuga kuri icyo bintu rero ntabwo navuga ngo byararangiye kuko nubwo nifuje kujya NBA na za Europe zirari n'iki no gukina no hanze kuba ndi mu iyo kipe rero hari amahirwe yerekana yuko nimba ndi mu ikipe ya mbere wenda mu Rwanda abantu benshi bashaka kujyamo cyo no kujya mu yindi renzeho itari mu Rwanda mbo ntabwo nifuza nge ntabwo numvaga ko nageze nifuza kuzakina hanze nkakina professionnel nibyo nifuza kuko ntabwo kurangiza kariyeri ukenyeye muri champion imwe na none hari ibintu byinshi utaba waragezeho cyangwa utaba waramenye ko babikora ese kugezana n'ubu ngubu nta muntu nta offre urabona cyangwa nta bantu barakuvugisha bo hanze bitewe nyine na tara yawe offre yose nkaba nkubeshye gusa nyine cyo kuza mvugana n'amatoza y'ibigo by'amashuri bya college ibyo baba bashaka ko njya gukinayo ubundi nkareba nka balancing nkasanga none si ngombwa cyane ubundi nkabyigaho bo na ama offre y'amakipe yo na rimwe ndagire gusa ama college yo niyo nkunda kuvugana n'abatoza babo kariyeri yawe ya basket kugeza kuri ubu ngubu uri kumwe muri ekipe ya Rege uri umwe mu bakinnyi navuga ngo b'inkingi za mwamba muri ekipe ya Rege ndetse na ekipe nationale ubona mu Rwanda impano koko zihari za basket reka mbigire gutyo muri urwo rugero cyangwa turacyari hasi bitewe n'imikino umaje kwita n'ama ekipe baje gukina nawo cyane n'imikino wowe ubwawe umaje kureba ndabizi neza ko ukurikira imikino mpuzamahanga mbo nago turi hasi ariko naho turi arashimishije ikindi amatara arahari kuba byibuze buri mwaka hashobora kuba ande 10 ande 16 hakabonekamo abana bisobanuye ko amatara ahari ahubwo amatara nyine bigaragara ko amenshi nta nubwo ava muri Kigali bisobanuye ko tara zirahari ariko nyine bizigeze iri ahantu hihishe nk'ubwo nanjye aho ngaho iyo naza guhura na Mutoka Mbari ngo amfashe nanjye sinari kuzamenya n'uko no stade bakina basket amatara arahari ikiba gikeneye nyine ni ugugenda bashaka uburyo bakegera aba bana bikareba ko hari icyo twageraho kuko byibuze buri mwaka banda 18 na 16 kandi hazamo abakinnyi bashyashya kandi barebare kandi bo bakinnyi kandi bagaperforminga bakagera kure bisobanuye ko abakinnyi bo barahari kandi n'amatara arahari ya tuve mu buzima bwa basket tujye mu buzima busanzwe ubwo tunaganire kugira ngo abantu benshi bafite ibibazo by'amatsiko byawe bagende babe bashobora kuba babisobanukirwa uri tayari tayari nta kibazo okay ya shobozwe byose n'umukiza mu buto bwawe niriye kosa baguhuraga bagukubitira na nubu ngubu ujya baramutse bakigukubita bajya bagukubitira abo ngubu ubu ntabwo bari nkubitira kubera wenda biba byarahindutse mbo uyu kosa bankubitiraga nazibagirwa n'inkweto urumva nakinaga football none nyina ku kigo cyari gifite ikibuga ariko kitari cyiza none urabibuze bimwe by'abana inkweto bakayigurira umunsi aje igacika ejo igacika ejo bakagura indeba narazikubiswe nyinshi cyane kubera ibibazo by'inkweto ariko ubu ngubu kubera byibuze umuntu wazigurira nicitse ndabyimenya ngagura indi ikosa wakoze ukiri muto se na n'ubu ngubu ujya wivuga ukiseka ryo ni iri ikosa nakoze ubu ngubu na n'ubu ngubu nyine muri wowe ujya wivuga ukumva urisetse ukaba ati se buraya ari njyewe cyangwa
ikosa umuntu yabyibukara ikosa n'ingiri amakosa yo ni menshi urumva ibyo byo gucinkweto bakankubita ejo bankongera nkarica bakongera bakankubita nanjye nariseka cyane kuko nigiye barunguraga ari rushyashya ngavuga ati ntabwo ndi burukinisha uyu munsi umunsi umwe ibiri kubera ko undi muntu aba akiri umwana akunda n'ikintu kabiri gatatu ugasanga barujyanye ugahita rucika ni ibyo ngibyo ndumva narinda mu buzima busanzwe iyo utari mu kibuga iyo utari mu myitozo iyo utari muri basket ubundi shobozwa byose n'umukiza abaye hate iyo nari muri basket nyine ndumva ninjye muto mu rugo njya kenshi uri mu rugo na sisteri abandi bari mu tuzi urumva nyine iyo mvuye mu myitozo njya mu rugo nkaruhuka yaba ari filime nkayireba yaba ari amaje nkayakina nibyo ngibyo nta bintu byinshi urumva igihe kinini cya nyuma muri basket mba nakoze imyitozo kugeza saa sita nk'ubungubu saa saba nkagitaha naryamaho gato saa kumi n'imwe ngongera nkajya muri gym urumva amasaha menshi mba ndi muri basket andi ndyame ndi kuruhuka ya shobozwa byose n'umukiza ukunda imiziki ndayikunda abahanzi uwemera mu Rwanda no muri Amerika ni bantu mu Rwanda ni benshi urumva turi gutera imbere ariko twese nk'uko tubibona melody Bruce Melody ageze ku rwego rwiza babushari bari kuzamuka abayedamani n'abana ba legend ba Tom Close mbo nje sinabwira ngo nkunduye kubera ngiye nkunda umuziki tu nkunde gusa Bruce Melody afite ukuntu arushafite ikintu arusha abandi ndumva ari ibyo indirimbo se wowe ubwawe ugifata nk'ibihe byose kugeza na mabungu ni mbo atari yo mu Rwanda hari ndi mu bita hello fam ya sinzi muhanzi ari yohanda ariko indirimbo nziza ya inspiration ngiye nyine kubera nkunda gukora ibitizi byinshi individuel indirimbo nakubwira nyinshi ni inspiration ariko iyo ndi gukunda muri iyi minsi ni indirimbo bita insinzi ya Slim Drip ya muri Green Fed n'indirimbo nayo iri kunyubaka irumva indirimbo ya inspiration gore wa monetize muri ekuteri nzumva nico zituma nzikunda nta kindi ya umuntu kugeza kuri ubu ngubu wifuzaga gukinana nawe mutarakinana muri basket ninde ndumva nawe urumva bwa kera umuntu yagiraga inzozi zikagira basigarukira bitewe n'ukuntu naho yabagakina ndumva nifuzaga gukinana ba Aristide bakazi ingufu none nabona Kenny Gasano ukina muri National yavuye ati bari abantu ngomba gukinana na ba Kami ba Jobo ba Olivier urumva bari ba Grand Frere utanakorana nabo imyitozo yavuye ati abagabo nawe ngomba kuzakorana nabo mbo ndumva ari abo ngabo tu kugeza ubu ngubu nifuje bose turakinana none ubu ngubu ahubwo bitewe n'ibyo umuntu aba abona bishoboka umuntu ajya yongera akavuga ati ndifuza gukinana na bariya na bariya iyo muri Petit Stade cyane cyane mwakinye na Rege yahuye na Patriote kuri wowe Petit Stade yuzuye cyangwa Kigali Arena uba wumva bifite icyo gisobanuro mu mutwe wawe cyo uri mu kibuga isobanuro cyo ni cyinshi sinzi niba nabisobanura neza cyangwa umuntu wakinye basket imbere yanjye urumva nakundaga basket nkaza gufana aho ugasanga wenda nk'igice kimwe kirihamo abantu ikindi kirimo igice cy'abantu urumva no kuba nagiriye amahirwe noneho stade ikaba yuzura nanjye ndi umukinnyi nyine ni nk'umugisha urumva mbere ntabwo basket yari ikunzwe ariko ubu ngubu Arena yuzuye 10,000 nanjye n'igihe nagiye kureba match za Patriot nabona bavuga ati ibintu ni byiza kabisa urumva twagira ubuntu basket mbere ntabwo yari ikunzwe kugenda dusunika n'abandi n'abatoza badufasha bigenda biba byiza hagati ya Pele na Rayo hari nimwe ukundamo nkunda Pele gusa nkunda kureba match za football ariko nkunda Pele uyikundira iki Pele nyine urumva sinzi ko nabivuga nayo narayikineye mbabwishwe nayo narayikineye muri jeu militaire urumva kandi ikindi duhura n'abakinnyi bayo ba basket nta kipe yari irimo muri basket ikintu ba basket wenda aho turahorana lazima ari umuntu ayikunde kumva ari ahantu henshi duhurira barimo kabisa ba Kevin bandi ni benshi basarongo nimba arinde yanuza umujama twagiye muri military game urumva na benshi ntabwo nibwo bwa mbere nari mbabonye ariko n'abatseri manditseri abantu nk'abo tu ese mu buzima bwawe usibye gukina usibye no nyine gukina basket nk'akazi wumva uvuye muri basket cyangwa usezeye umukino wa basket wajya mu bihe bindi njya mbisaba imana ariko njye mba numva nzakomeza nkiga nkagera kure
urumva ari ukuntu yo wize tuziturizana nge sinange kubera ukuntu nda basket mba numva nimara kwiga ariko nzamenye cyo gukora ariko ubu ngubu mbere najyaga numva ngo nzaba umuganga nkabona biragoye abona biragoye birangira mbiretse ariko ubu ngubu cyo cyaka nuko banza kwanza ngakomeza nkareba ko narangiza amashuri noneho nyuma nkazabona cyo gukora ese kugeza kuri ubu ngubu shubozwa byose n'umukiza Jean Jean-Kevirisso afite umukunzi Je vous dis que vous avez équipé à Pierre. Vous avez dit que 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 vous avez Iyo ditsinze kuri ya concentration ngigabanyitsa ko n'ikiyongera bikagaragaza ko hari ibyo tugomba gukosora. Bwa tumaze imitsi myinshi tumeze neza ariko nyene urabizi sport irahinduka. Yagiye kubona tubona bigenze kuri ariko narirarenga gusa birababaza urumva ko gukina n'ikipe hafi ya masezangaye gutsinda biba bigoranye. Bikarangira gutsinze. Ni ibintu bine biguca kimari ariko nanone bigatuma wongera imyitozo. Muri championa cyangwa mwirushanwa kuburamo umukinyi nka Makiade. Wabashaga kuba wakitetininga abantu wenda urabizi mu kintu myinshi yo mwahuraga na Patriote cyangwa no mu buzima busanzwe ni ibintu kuri wowe wakiriye urumva uri amukinyi sinagize amahirwe menshi yo kumumenya ariko imyaka ibiri yarakinye mu Rwanda nawe yarafite ikintu atuma basi bo abafana baki abantu baje kuri basket bavuga ati kanaka kindi yagiye aba ama top scorer n'ibiki mu muntu za muri Kenya menya urumva kumubura muri championa nanone bose nabwo ngo bigituma hari ikintu kijya hasi ariko bituma nanone na wa muntu wazaga kumureba na wacika kime urumva nawe nibyakoraga muri championa no kugyanga izamuka yene biragabanyuka ariko yene niko bimera sport murayizi umuntu agenda ndakazi ndakagenda kuzana umutoza nkamwinuka akava muri equipe ya Patriote ndakeka numwe mu ntwaro zifashishwa kugira ngo Patriote bashe ko bashobora cyane ni ibintu wakiriye gute kugutoza nk'umutoza cyangwa we ntiwamwe niwumvaga ko nta nzozi wari ufite guhenda cyangwa wumva ntago wiyumviraga umutima uvuga ngo cyangwa nkazakorana n'uriya mutoza ni ibintu byiza nyine ni umutoza mwiza tubigishwe ni umutoza mwiza afite itize individuel urumva n'ubu tuba twaje gukorana nawe ni umutoza uzi gusomaje nyine nanjye nifuzaga ko nuza ariko nyine kubera yabaga ari muri Patriote na tudafite na connection nyinshi njye nawe bigatuma nahurira nafiteho ni muri anawe henshi ariko ni umutoza mwiza kumuzana muri rege byadufashije nk'ubu ngubu hari aho wabaza sinjye kuvuga abakinnyi runaka ariko umuntu wabaza ko yati uriya mukinnyi yarasubiye hasi ariko yongera aramuzamura ibintu nk'ibyo ni umutoza mwiza kabisa muri rusange muri ekipe yanyu ntago ari ukukumenesha ibanga turi kugenda tuganira umukinnyi mwiyaminiya kuri morale ninde wiyaminiya kuri morale ni benshi ni benshi kabisa aro bahita ba NV bakaje ba benja ni benshi kabisa ni benshi vrema uzi kuririmba cyane neza ubuze utugoma tugezweho ngakaje ashaka kuba tuzi ba Olivier abo ngabo ba Kami nyine bajye bavanze urumva n'abantu bakuru kandi bafite ibyo bagezeho urumva sinzi uko nabivuga ni benshi kabisa kuko ni benshi badufite cyeko utubonye ngo tutinge muri voyage abantu batwatse twapfuye twese wemera kuri style mu gutsapa uwo mwemera mwese mugabo batuye ngo yabazuzuzu style tugezweho inkweto twinda ose ningandira ari kapiteni wacu nakaje urebye ari arabarusha kuko aba yambaye utuntu twiza nyine uyu murebye ubona yambaye neza kabisa ya turi kugenda tuganira none mugabo none musore wanako imana nyine ngo yamugiriye ubuntu abasha kuba yakongera gusubira hejuru mwabyumvije ko yari mugufi ngo biteye isoni ariko se ndajya nkubye n'umwaza umutoza baragufashije kurenza abandi ndabiza abatoza bose baragufashije ariko hari umutoza uvuga ngo uyu aho ngeze yabigizemo uruhare rukomeye ninde mutoza uhora ushimira mu mutima wawe bo sinzi ukuntu nabikubwira ariko burya hari umugani njya numva ngo umwana apfa mu iterura urumva mutokambari yambonye ndi muri primaire abona wenda icyo nashobora anzana muri the hoops kuva muri the hoops anjyana muri national under 18 urumva byibuze naho iyo under 18 nakinye
byibuze iyo andeti nakinye muri sport gatuma banyifuza ko nabakinira niyo nagaragariye urumva urumva yataza ku mico kizere bwa mbere munyine andeti ni muri sport bambone bifuze ko mbakinira mve muri sport nge muri rege cyane kuba bigoranye ariko none nago nakibagirwa ko hari aho abatoza bose bagusaidira nka Maxime nawe muri sport yagiye amfasha cyane amgira inama ngize amerwe mu bantu n'umutoza Vladimir wa National nawe abona icyo ntashobora aya mama yamerwe gukina National yabona ndabishoboye ikindi no kuba mfite n'umutoza Henry ubu ngubu nawe bitewe n'ibyo nzi akora kandi n'ibyo amaze kugeraho nizeye ko azamfasha nkagera henshi niyo mpamvu ubona umutoza mushyashya muri ekipe ariko nanjye nari buri munsi ndabyuka tugakora imyitozo kandi nari nsanzwe nyikora mu gitondo mbo abatoza basket yacu umutoza aragufasha cyangwa aragufasha kandi yagufashije ubona akamaro kabyo akirikaye sinabona ukuntu bose bagusobanurira ariko buriho twagiye duhura kurangiye we nca bugufi nkumva icyo umuntu ambwiye kwanza urimwe twagiye tujya nagize twagiye duhura nagize icyo ngenda mukuru kandi cyagiye kingira akamaro imikino yaba yaragufashije cyangwa yaragushimishije muri kariyeri yawe mu mikino maje gukina ndetse n'iyakubabaje niyi imikino yambabaje tumaze gomba playoff inshuro ebyiri niyumva ni igikombe cya shampiyona imikino yambabaje harimo wa National w'ejo bundi muri Uganda turi gukina na Uganda urumva ya ikipe natwe tubona ko twatsinze ko nayitsinze pe nimba yarajemo negrisation nimba yarajemo simbizi baradutsinda warumbaje niyanshimishije twatsinze Kenya ejo bundi muri National n'ubundi urumva twari twagiye dusa nkaho bari gushaka kuzamura abakinnyi bamwe na bamwe muri National bo Kenya rero yari ikomeye pe singiye kukubeshya yari ikomeye noneho umutoza yavuze ngo baratwica bo turatuza aho twarabatsinze cyane kabisa bigaragara twasizemo difference ya 20 ndumva ariyo mikino yanshimishije kugeza ubu mu buzima busanzwe ikintu kiza kikumarira amafaranga cyane ni iki mbo ni basket simvuga basket zimwumve ni ukwikina ni iki urumva nkora imyitozo inshuro ebyiri ngiye ngo ndatize mba mfite ama equipment yanjye naguze ari mu rugo kugura ibikoresho bindi by'amasupplement n'ibintu byinshi urumva basket nyine demo nyabonamo ndongera nka investisa kugira ngo nzarebe ko nzabona arenza yo mbona inkweto baraguze gukinisha amafaranga menshi bayaguze amafaranga amadolari 60 ndaya 60 kabisa ntago na tugenda tugana ku musozo ikintu wumva ikintu ubona basket yaba yarakugejejeho mu buryo bufatika n'ubudafatika ubwo ndaba haba mu mafaranga ndetse no mu buryo wenda haba mu bintu tunze ndetse n'ibindi bintu ni ibihe mbo mu bintu ntunze kugeza ubu sinabwira ngo igifatika kirahari ariko nizeye ko kiraza vuba ikidafatika si bunakubwira ni nk'ikirera ni byinshi urumva amashuri umuntu aba yarize afite n'indi mishinga kandi iri kugenda icamo ni byinshi aho sinzi ko nabikubwira ariko birahari byinshi sawa rero nizere ko n'ahandi tuzagukenera tuzakwitabaza tuzatwumva muzambura nta kibazo